Şaka bir harekere. Sporumuzu ezir hayır. Sporumuzu ezir hayır. Ama ben genelde. Tuzakya düzgün. Nakoze sporu standı kanyi. Apa diyeyim ki bunu içeyim. Yani ben de. Sporu zamanında. Ne giyiruka umva naterura nyine kugira mbere ngakora ikiburo cyanjye ya abashu naho utaha rero nicyo byo kora subscribe kuri video show mu likinge video za mamabi mu sharinge video za mamabi umva amabi ababwiye uyu munsi mbese yatangiye kwitabira siporo mu buryo buteye ubwoba nye mu minsi iri imbere muzajya mubona ibyumweru bibiri nzaza kubereka ukuntu indagi imeze uko muri kubireba